Ibi ni ibiki birimo? Ni intoryi. Ni intoryi. By'ibirazo. Nkuko uri kugenda ubibona kuri screen yawe, ayo ni amashusho misemo kukwereka. Ntabwo wahita usobanukirwa ibyo nshaka kukwereka ntaragusobanurira ibyo ari byo. Icyo usabwa ni ukubana nanjye kugira ngo ugende usobanukirwa iby'aya mashusho nahisemo kugenda nkwereka. Reba niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel, ureba handitse ijambo subscribe ukandeho, wibuke gukanda kuri like kugira ngo ujye ubasha kubonera ku gihe amakuru n'ibiganiro mba ngutegurira umunsi ku munsi. Njye turi kumwe nk'ibisanzwe ni Zaki, naho iyi ni niwe Zaki nkwaye ikaze. Nakukwica birenze uko rwose. Ibi byabaye kuri uyu wa kane ahasaga saa 3 za mu gitondo zishyira saa 4 za mu gitondo. Aha ni mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Murambi, akagari ka Rwankuba, ahazwi nko ku isoko rya Gisenyi. Uyu mugabo uri kugenda ubona kuri screen yawe ni umugabo uri kugenda ataba inyama yari yabaze. Rero komite y'ubuyobozi bw'umurenge wa Murambi harimo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murambi ari kumwe n'inzego zishinzwe umutekano, harimo polisi ndetse na daso, bari muri gahunda yo kugenda bareba isuku ku bakora imirimo yo gutekera mu isoko rya Gisenyi. Uwo mugabo muri kugenda mubona muri screen wanagaga inyama mu binogo, uwo nguwo ni witwa Ndayishimiye, niwe wakoraga umurimo wo kugenda ateka ingurube cyangwa se yotsa n'inyama zazo. Bityo rero yaje gusanganwa isuku nkeya mu kazi akora, bityo bamutegeka kuba yataba inyama yacuruzaga. Naho abo ngabo uri kubona bacukuraga, abo ngabo nyuma yuko uyu mugabo amaze kujyanwa kuri sitasiyo ya polisi ikorera ku murenge wa Murambi, nibwo bafashe umwanzuro wo kuba bacukura izi nyama kugira ngo bazirire, dore yuko bavugaga yuko nta kindi kibazo zari zifite, bityo batazihomba kandi bazireba aho ziri. Rero bafashe umwanzuro wo kuba bazicukura, byafashwe nk'ubwiyahuzi nyuma yuko zimwe mu nyama zashyinguwe bo bazitaburura kugira ngo babe bagenda bazikoreshe mu bundi buryo, haba kuzirya cyangwa se kongera kuzishyira ku isoko, dore yuko zari nyinshi, bityo batapfa kuzirya ari bo bonyine ngo bazimareho, zari nyinshi. Rero iyi gahunda yagiye ikomereza mu isoko, aho hagendaga hakorwa byinshi bitandukanye, hagenda hamenwa byinshi, dore yuko bavuga ko hatabwe ingurube zigera kuri 2, bityo mu buryo bwatangaga gasopo kugira ngo babe bakiga kuba bagenda bagira isuku mu mirimo ya buri munsi bakora. Rero nanjye nagiye mfata amashusho atandukanye agenda agaragaza ibyari biri kubera muri iryo soko rya Gisenyi, ariho muri kugenda mubona kuri screen yawe amashusho agiye atandukanye, harimo n'ibiribwa nkuko muri kugenda mubona nk'uyu mugabo utetse. Ni ibyagaragazaga yuko koko iri soko riri kugenda rigaragaramo umwanda mwinshi ugereranyije n'ibibera muri iri soko cyangwa se na serivisi itangirwa mu bantu muri rusange. Rero nibwo hafashwe umwanzuro wo kugenda hamenwa bimwe mu byagendaga bigaragara yuko harimo umwanda muri iri soko rya Gisenyi. Rero ndagira ngo mwibutse gukanda kuri subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel, kugira ngo ujye ugenda ubonera amakuru ku gihe, kugira ngo ujye ugenda ubana nanjye, ndetse wibuka no gukanda kuri like. Rero bamwe mu bafatiwe muri iri soko bagiye basanganwa umwanda mwinshi, bagiye bajyanwa kuri sitasiyo ya polisi ikorera mu murenge wa Murambi kugira ngo bagende babaganirizwa, kugira ngo bige kuba bagenda bagira isuku mu mirimo yabo ya buri munsi bagenda bakora. Rero bamwe mu bagendaga batwara izi nyama cyangwa se bataburuye izi nyama, bagendaga bavuga yuko uriya mugabo yahohotewe, uwo nguwo Ndayishimiye nyiri resitora, bavuga yuko yahohotewe kubera ko uyu mugabo yakaba yacibwa amande n'ubuyobozi aho kugira ngo inyama zibe zatabwa. Bityo rero nabo bavuze bati ntabwo twazisiga mu mwobo tuzireba, nabo bafata umwanzuro ko bazitaburura. Gusa mu majwi y'abaturage nabo bose bagendaga bavuga yuko uyu mucuruzi cyangwa se abagiye bangirizwa bimwe mu byo bacuruzaga bagiye bahohoterwa. Gusa iyi ngibi byagiye bikorwa n'ubuyobozi kugira ngo babe batanga isomo ku bacuruzi, kugira ngo bige kugenda banoza imikorere yabo bagira isuku mu byo bagenda bakora. Ndagushimiye, nge twari kumwe ni Zaki, naho iyi ni niwe Zaki.